Babona aho banyura maze hayahane tuyiharanira batayica. Aze nk'ingegera impamagaye amasaha niyahe koko? Ni cyagashabuka. Yego Gashabu. Komera, komera, komera kakajwe. Amakuru? Niko sha, umugore yakuraje hanze kuri kurara uri kubwejagura ku bantu. Oya, uyu munsi nakoze ijoro, uyu munsi nakoze ijoro. Nari ngize ngo wa mugore wawe ukarishye nk'igisura yaguhaye nyoko sha. Kandi sha, uriya mugore wawe nureba nawe azaguhombanya. Oya, dusigaye tubanye neza ubu ngubu, nta kibazo dufite kabisa, ariko nawe None se kumpamagaye amasaha byagenze bite? Nshaka kukubaza niba wamenye amakuru ko wa muhungu wa Karekezi yitabye Imana. Oya. Bureda. Umwe mutoya? Umwe muto rwose ufite 15. Ayiga data, ayiga ngarakenyuka kariho waragiraga za ngurube se mama zizaragirwa nande? Yazize iki? Ewe, yagiye kuri ya nyubako y'amakuza aba arahurudutse ariyahura mwa. Yawe, hiyahuye Yuda yagera gusa ni amadeni yari amwishe se? Oya, ngo yari arambiwe ubuzima mwa. Ngege ewe, nawe si yari imurambirwa, ariko umuntu wifata akiyahura abazi ngo turamuririra wani inkoni nk'agahuragura. Nanjye rwose numvisha nagahuragura. Ahubwo se ko abantu bapfa bakitaba Imana ngo Imana yabiteguye, ubwo uwiyahuye biba byagenze bite? Nawe umbwira. Abafashe urupfu ku ngufu.